Hello guys, nasuye abanyeshuri Rubavu tugiye kuganiraho gatoya noneho ngira ngo hari ibibazo mufite muri nzi kubafashamo. Narigize ngo uyu mwanya tuganireho gatoya kuko numva mfite gahunda yo kujya nsura abanyeshuri aho bari. Impamvu nuko mbizi ko kumva nyine ko mente yagusuye ubwabyo bumva ari ibintu birenze. Ndabizi ko mumva ari ibintu birenze ariko kandi turi kubiganiraho ndi kubabwira ko ubundi ibyo biri normal nibyo bisanzwe. So kubera ko mbizi nyene ko umunyeshuri kuba namusuye bibona nk'ibintu bidasanzwe bimwankuraja, nicyo kintu cya mbere mbikorera. Ikindi cya kabiri ngira ngo murabibonye nkunda kuvuga ibintu encouraging umuntu bimwereka ko birashoboka. So mba numva naza tugahura vis-a-vis tukabonana noneho nkasiga nk'encouraginze uburyo mba numva icyo ruhande rwanjye nakora igishoboka cyose cyatuma wongera imbaraga muri bino bintu kandi ukagera ku ntego wifuza kugeraho. Kuko franchement ikintu kinezeza muri uwo murimo no kubona umunyeshuri wageze ku ntego ze. Ibyo nta naho bihuriye n'amafaranga abanyeshuri bishyura. So nishimiye ku mwese uretse Mukadafu wenyine tuziranye kuri telefone, abandi tuziranye kuko mwajyaga muzi Kigali dusanzwe tuziranye. Mukadafu niwe mbonye bwa mbere tuziranye kuri telefone. So kuko nari mbivuze nagira ngo maganirizeho gatoya noneho tuze gufata niba ari ibibazo mwabaza live gutya, ariko bibaye ari ibibazo bisaba nyine kwicara umuntu atuje maza kumbwira cyangwa se maza kumbwira ikibazo cyari cyo kugira ngo numve niba biri musabe kubafasha twamaze kuva ku murongo. So ndagira ngo sinzi, reka mbwire Mukadafu wenda bari utangira wewe twamenyanye gute? Ngira ngo ni kuri YouTube ahanini. Akoze coach. Ubyo nayisanzwe ko nkunda kujya ku YouTube cyane ndeba abantu byagiye akamaro nunoza mu buryo bwinshi, uburyo bw'amafaranga, yego agafata mu ntoki, yego kuko nkunda kujya mu YouTube cyane ndeba ni gute wabyaza internet umusaruro. Nakunda gucokoza ndeba buri kariya yose nagiye nzigiramo. Yewe nagiye no mu bya bindi ngo uburyo ngo wajya ngo wajya urakinga inshuro nyinshi bagagwa amafaranga. Ibiki ayo uburyo bwinshi ariko usanga bumwe aba scam, bumwe aba ari byo. Noneho kubwizo mpamvu nza kubona ikiganiro cya coach. Kwa kundi mbona ajeho ikiganiro ntabwo nari mbizi, none ndanyireba. Mara ko kireba ndeba uburyo usobanura ibintu bikurimo. Hari uburyo umuntu asobanura ibintu ukabona ko ari amaramuko ashaka. Hari uburyo umuntu asobanura ibintu cyajya ku mahitamo icyo cyateye. Gukwereka video akatavuga ati ngo dusi udakaze iyo gibonye direct atagenda kuko amahirwe ngenda ndaravyibagiwe njya bivuga icyo ushize imbere nicyo ko nkandako ntabwo icyo gihe ndeba icyo ushize imbere nicyo cyo cyase kinkurura kuko yavuga ati dushaka rubikande video nabonye ya mbere nushaka ntubikande nushaka yute gusa byo ukurikira video niba ubona ko byakugira umusaruro uzarebe n'indi, ariko ubona bitakurimo bitabona uzabireka ntacyo kuvanamo rwose ndagusabye uzabireke. Ubwo wari mu ntangiriro za mbere ufite nk'abanyeshuri udukosora n'uri uri kwigisha udukosora. Ubwo itangira ayo marangamutima mvuga ati ibintu wakurikira nanya no kusacinga nyine
trade force bundi ni ibiki yego ajya kusacinga asanga ari ibintu ubishyizemo imbaraga n'uburyo byaguteza imbere n'ubwo buryo ndakwakura jambo na nimero yawe ndaguhamagara ndakubwira ati yego ndakumurira umupaka ariko ibyo nkora ndabona mbishyizemo ajemo na internet nkabishyiramo na internet byabyara umusaruro uburyo naguhamagaye ko nanakubwira n'imbogamizi zimwe na zimwe ukajya ngo ati nta kibazo tuzabicamo ubwo buryo twahuyemo. Urakoze cyane. Abandi bo turaziranye, abandi ntabwo ndibavune basaba ngo ko turaziranye. Mukadafi mpamvu wewe bimubajije nuko mbowe ari no kugaragara. Ikindi nuko we turaziranye tumaze kumenyerana kandi nasanze ikindi kintu nabonye cyo guhura abenshi amazina mbanyazi kuko iyo uje kuri WhatsApp ukamvugisha iyo mwakiriye nk'umunyeshuri narojisha nimero yawe uburyo amazina mbanyazi hari uwo mura nawe ni runaka nkumva ngize igishika amasura wenda ugize igishika nkumva ngize igishika ku buryo nasanze uwo twahuye live wabona agiye ngira hari ukuntu ubona birenze kuba ari umunyeshuri wagira ngo ni umuntu w'umuvandimwe wagira ngo ni umuntu w'umuturanyi mwabanye igihe kirekire ku buryo wumva harimo iyo connection numva sinzi uburyo nyisobanura. Hari abajya bambwira bati hari wambwiye ejo turi kuganira ariko si we wenyine n'abajya bambwira ati turi tukumbuye dushaka kukubona kubera ko ari ukuntu mpisha amarangamutima yanjye simbasubize ngo nanjye mbakumbuye ariko nanjye mbakumbuye rero nari nkubwiye ko mbonye umuvandimwe narinzwe n'undi muntu cyangwa ni wa wundi nzi so icyo kintu cya connection kiba cyarabaye ntazi uburyo nagisobanura sinzi uburyo nagisobanura ariko ubona kirimo ikivandimwe cyane ku buryo ntekereza ko ntagira ikibazo hari ntabwo nagira ikibazo hari kuko nanjye numva utagira ikibazo mpari franchement niko mbifata so icyo rero ari igihe rero bizanshimisha cyane nacyo ni na topic nifuza kuvugaho ejo buri wa gatanu urabizi ko duhura ejo twaraganiriye ngira ngo murabibonye muri groupe nyumvise haririya nge ntabwo kuri ntuza ntabwo ndashobora kwinjiramo kuri website bampaye nohereje email yanjye ariko kubera ko mashini nakujya kuri akazi ntinya kuyikoresha kuko wayimonitoringa ntabwo ndinjiramo ariko ari video nimugora nabonye wasohoye ivuga umunyeshuri utarespecte amabwiriza wamuhaye niba ariyo yanyuma hasi sinzi ejo ntabwo twagize ntabwo nabirikodinze ntabwo nabashije gufata video ya YouTube ariko ikintu bashaka cyane mpuye n'abanyeshuri kubakosora ahantu mufite utubazo kuri gihe ni duto ni ibintu bito cyane kuri gihe mbona yego birabafasha kuko birabafasha kwa avansa mumenya strategy ariko buriya ahantu nkunda guhangayikira cyane kandi ku buryo iyo umunyeshuri ahatsindiwe mbona ni nkaho anyazwe kandi bitari bikwiriye akantu gato k'amafuti ni hehe mba numva buri munyeshuri akwiye kugira motivation mbese yayindi irenze kubera ko ibintu twiga bya strategy ntabwo bikomeye rwose mwabonye preuve uyu muhungu asigaye abyigisha nubwo atarabimenya neza asigaye abyigisha imagine nabimenye neza afite imyaka 8 no iyi ni preuve yuko ntabwo ari ibintu birenze buri muntu abifiteho umwanya akavuga ati ngomba kubimenya arabimenya rero ngiye kwimagina ko ari umunyeshuri nk'ubu mbibona nkabona nko muri groupe nkabona abanyeshuri bakosoresha bagira gute basa nkaho ari babandi akaba nk'abo numva ntakiboneka ntakiga kubera yego ashobora imbogamizi zitandukanye ariko birambabaza kubera iki kubera iyi mpamvu rero
muri forex habamo opportunité narayivuze. Yego. Prop farm niyo ibikwiye kuba intego ya buri mu forex trader wese. Nkunda no kubisubiramo nkavuga nti wewe ibintu by'igishoro ntibizagutere umutwe, bizagutesha umutwe muzavana igishoro he. Ibyo bishire ku ruhande, ntabwo ari ikibazo cyawe, kubera ko opportunité y'amafaranga irahari. Kubona igishoro Yego. birahari pe, birahari, kuko hari amakampani akeneye abafite skills kugira ngo bakore, kandi nawe ukeneye igishoro. Yego. Kubona umuntu bitekereza nkumva n'amarangamutima araje, kubera ukuntu nzi bigora gukora business zisanzwe, kubera ukuntu nzi ushora miliyoni 5-10 zikaba zasha pe zigashira, bitari rimwe bitari kabiri, ugashakisha. Kubera ukuntu mbizi ko abantu bashakisha ibyo bakoraga bava muri bakajya muri biri akagira gute akagira, kubera ko nanjye business nyize nayikozeho igihe kirekire zisanzwe, nzi struggle zibamo. Rero kubona opportunity nk'iyi ngiyi, aho usabwa ikintu kimwe cyonyine kitagira icya kabiri. Yego. Wewe usabwa ubumenyi, gira ubumenyi, experience. Iby'igishoro ntawe uzagusaba miliyoni 5, ntawe uzagusaba 10 kugira ngo utangire. Skills icyo cyonyine rwose. Ntihazagira uwitwaza ngo Minerval y'ibihumbi 100 ntabwo ari Minerval. Ako kantu nakabwiyeho abagenzi banjye, bitewe n'umunyeshuri uje vuba yavuze ko yari kuduha experience yuko bigora kwizera ko ishuri ry'ibihumbi 100 koko ryo ishuri rimeze rite koko. Yarakavuze, ariko wenda kuba amaze kurikira video zanjye aravuga ati wenda wabona nta kibazo kirimo. Yego. Yarakavuze, utanibuka ko wa mugani ibyo bihumbi 100 bitaba umutego gusa ku muntu utari kwizera ko iri shuri ari rizima, cyangwa se n'ahandi bihendutse bishobora kuba ari bizima, ahubwo biba n'umutego ku munyeshuri wayatanze. Ndabaha urugero. Yego. Yewe arabagenzi banjye, bashuti banjye, donc nigishije ku buntu, donc nemereye ko biga ku buntu, ko ni inshuti. Kuri jye ntibyumvikana ko umuntu w'inshuti namwishuza. Birumvikana. Sibyo nibyo bisanzwe. Ibyo nibyo biri normal. Biba biri normal pe. Natwe turi kuvuga ibintu by'amanyanga n'ibiki. Kuri jye n'undi muntu wese uri normal, amanyanga ni ikintu kidasanzwe, ni nk'uburwayi, ni ikibazo. Ushobora kugwa mu bibazo, ushobora kugira ibibazo. Nk'ubu hari business nakoze ya network marketing nteje ibibazo, uburyo harimo bamwe batekereza, barambona kuri YouTube batekereza ko ndumutekamutwe, ariko ngira ngo barabibonye ko atari ubutekamutwe. Ni ko gunda abantu bakora ibintu bigahomba, nkaba ndi kwishyura ideni rirerire. Ushobora kugwa muri icyo kintu, ariko amanyanga ni nko kuba umurwayi wo mu mutwe. Ibintu biri normal ni ukora ibintu mu buryo bwiza, bikoroheye, mu buryo bwiza, kuko ni ibintu bikugiraho ingaruka. Ariko uzi guhura n'umuntu nyuma y'imyaka 5 waramutetseho umutwe, ntabwo biba bisa no guhura nawe waramugiriye neza. Ni ibintu bitandukanye. So abivuze gutyo ndavuga nti iki kibazo ntabwo ndabizi ko bavuga ko hari iyi programme y'ibihumbi 100, hari abantu batekereza ko bikiriritse, kubera ko iyi programme nayishizeho kugira ngo ufashe. Ntabwo ari programme yo kuvuga ngo ni Minerval niyo umuntu akwigiraho forex. Forex hari n'umuntu waha ibihumbi 5 by'idolari ntakwemerera kukwigisha, ntabikwemere ko atavuga ati ntabwo nabona uwo mwanya wo kukwigisha kuri amafaranga. Kandi byarantangaje, hari n'abantu badashobora kukwigisha kuko adashaka kugira ubwo bumenyi bwatuma ubona amafaranga menshi. Uko isite iki gite eterne aho. Hari umuvandimwe wo mu Burundi wabimbwiye ati ni gute wowe ibi bintu uri kubitanga ku usa nkaho ari ku buntu, kandi tuzi ko Abarundi n'Abanyarwanda iyo tumenye ikintu cyiza tukibikaho. Ubwo se nabwo n'uburwayi.
kuko muri forex ntabwo uri bujye kuntwara abakiriya, ndavuga online forex trading, nta bakiriya banjye uri butware, no ku mafaranga naribone n'ubundi ntabwo yantwara. Numva ahantu mbonye umugati kandi nkaba nzi ko nawe nimpakurangire uri bubone kandi utatwara kuri wa wundi wanjye, nta mpamvu nimwe ihari. So umutego nabonye uhari n'uyu nguyu, kuba buriya ikintu umuntu aboneye ubuntu akenshi nta gaciro kigira mu maso ye. Ibi namaze kubibona, nabibonye ku nshuti zanjye, abo nagiye nakira nkabona nta mbaraga kibishiramo kabisa. Hari n'abantu banyinginga bati fasha, nta mafaranga mfite, mfasha. Nabanze umuntu ndamwemerera azi, ariko ko mwemereye ku buntu biratuma atanabyiga, aratuma ajya kubitesha n'agaciro. donc wumva ukuntu bimeze, ngira ngo abantu bari kutwumva rumva n'urusaku, turi muri gare ya Rubavu. Kuba impamvu ushaka kano kantu gatinzeho ni ukugira ngo mbasabe amafaranga ya Minerval mwatanze muyibagirwe, muyasiye mu mutwe, kubera ko forex n'agaciro k'ibihumbi 100 ntibihura. Iyi programme narabivuze, nayishizeho mu buryo kugira ngo, kuko kuri jyewe sinumva ko forex ikwiye kwigwa n'abantu bafite amafaranga gusa bashobora kwishyura $1,000 $2 oya, si bo bonyine bakwiye aya mahirwe. Kubera iki? Ntabwo ari ubuganga, si ukwiga ubuganga, kuba docteur gusa imyaka irenga 7 muri kaminuza, kandi nabwo si bose babimenya neza. Forex ntabwo ari icyo ngicyo. Forex niba umwana w'imyaka 8 ashobora kubyiga akabimenya, bivuze ko buri muntu wese ufite ubwenge buzima yabimenya. Bishobora gutinda bitewe n'urwego buri wese ariho, apana urwego bw'imyigire, oya, urwego rwo gufata ibintu bw'imitekerereze, gufata ibintu uburyo ubwonko ntabwo bukora kimwe. Rero giye kuba nzi ko ibyo bintu buri muntu wese ufite ubwo bwenge yabimenya, kandi akaba ari business itagusaba ko ufite igishoro cya miliyoni. Nta biro igusaba. Donc ni business, nta kindi kintu gusaba. Wenda ikintu izagusaba naho ka Minerval kudukeya, wenda na computer, niyo investment uzakora. Ibindi nta kindi kintu gikomeye kirimo. Noneho ikaba ari business. Donc ntarajya ku ngingo ya kabiri, iki kintu munyemerere mu gisiyo mu mutwe. Ndabasabye mu kintu gituma ngenda mbasura, ni kugira ngo habeho motivation, ariko nanone mbibutse urwego forex ishobora kubagezaho. Mubibutse, mubyibuke, mubimenye, ni make ko kureba nyine hano hafi. Yego. Nyuma uko turebe inyuma yabo. Yego. So byasaba ngo wowe nturebe ikiguzi watanze, icyo gishire ku ruhande, si ikiguzi. Noneho nanjye niko mbibona, urebye ibyo uvuga n'ibyo iyo dusomye kuri tugiye kuri ibintu bya zino mbuga zateye, ubundi ahantu nabonye hamakeya $2,500. Urumva na hafi 4 miliyoni 3 miliyoni cyerekeje y'amanyarwanda. Naho rwose ubona yacu yarashizemo, ahubwo muri biriya abantu bavuga ngo uvomera abandi nawe uzavomera. Naho ariya mafaranga nkaho ngenda kubwiye ko nabanje kujya mbikurikirana ku zindi mbuga, bwa mbere wari watangiye ari 280. Yego. Nyuma kubera kugenda nkurikirana amavideo yawe nza kubona wamanuye, nibwo naguhamagaraga 480 kuyabona, mpembe 350 ahubwo ngira bimenye bigeze kuri 480 nibwo natangiye kureba video zawe. Byari bigoye, urumva ku muntu bikiri hejuru, none bigeze ku 100, ahubwo ngo ufite n'ideni ya 50, ariko mu kwa 9 ndumva amahirwe nuko batari kukubona. Ewa nta kibazo nabyo, abase ko turi kumwe. Ndavuga kuri YouTube ntabwo bari kukubona, niyo mahirwe. Yego, bari tubininya kujyamo kubera abagenzi banjye tuba dukorana. Yego, bahita bavuga ngo hari ibindi bintu njya mbamo bya MLM, mu bintu bya Dinafarm. Yego, oya, ku bantu bataruzuza, abonijemo nka 2 barangije bumva ko hari none nazanye ngo bagire inuza. Nanjye tsiza ibintu rero by'inuza, nawe abasaza bamwe tuba turi kumwe iyo tuganira mu Bugesera twaganiriye,
burinde kujya mu bintu by'uyu munsi ushaka niba ari wowe bivuze niba ari undi muntu wanabyumva gisinzi niba ari ikiganiro cyawe kumva kuri wihita ukira ako kanya ntibibaho no kwihora gufata bakaguhora bibaho ibintu ikintu namaze kubona njye niyo mpamvu ubona wenda bino bintu bigendera gahoro nanze no kwitiranya n'umukoresha cyangwa ujye muri cyber cafe ahantu mba ntabwo nabona cyber cafe kujya kuri mashini buriya baduha gigabyte 2 kandi mfite mugenzi wanjye dukorana nawe ukunda imashini noneho ikibazo kinariho imashini noneho dufite imwe karya ni kanjye ujya n'akanjye personnel kuko nkunda kwikoreshereza imashini y'akazi kuyikoreraho n'uyu muntu nawe uyishaka ashobora no kuzavana uze kwegera inyuma ugasanga uri muri ndakora ibintu byanjye ugasanga biduteranyije no dukorana icyo nabonye ngomba kubigendera buhoro nkabyiga ariko nkabimetiriza nibyo rwose niga imodoka buriya n'izi modoka buriya moto ntabwo nigeze njya mu ishuri ngo nyiki moto nayigiye mu kazi kubera ko nari nsanzwe nzi igare yagiye mu kazi baduhereza ibyuma tukirwa tubifata twirukanka ariko imodoka nagiye mu ishuri abantu barampindura buriya ko icyo gihe nari muri jandarumuri kandi muri jandarumuri twe twazitangaga cyari byoroshye kugira intuza rajya rero shabu nubwo mugira intuza ariko abantu benshi twatahanye bamwe bataye n'uyu munsi nta perimi bafite kubera iki bumvaga bazagira inuza gusa bazajya bashorera ariko njye naremeye nta ibihumbi bya kigiye twatangaga 30 1998 umuntu wigishaga ari Kigali bari nk'abantu babiri n'ubu baracyari bafite izina muzamwumva witwa Gaston ariya ku Muhima njye naremeye mfata ibihumbi byanjye 30 ariko ndakubwira abantu bamwe n'ubu ngubu hari igihe umuntu bafite perimi baza n'ikizamini hariya akakubwira ngo hari umwana avuga ngo wabonye perimi ejo bundi muri modokari bikunaniye gute kandi uvuga ngo wabonye perimi kubera iki yatanze amafaranga ngo wagire gute iyo watubwira ngo uti David arakanira abantu buriya nibyo buriyo ukagiye abantu nibyo byiza njya kugira ngo umfate mama ngo zamuka njye bino ndashaka kubyiga neza buhoro buhoro nitonze azagira sikirize nkabona kugira naho nta bidahomba ari ubuhinzi burahomba ari imodoka nta kidahomba ariko ufite ubumenyi uravuga uti nahombeye aha ngira ngo mwarabibonye ari amabwiriza nashizeho vuba ku bantu bageze kuri iriya account cyari kuri demo wewe ku bantu bageze kuri iriya account nashizeho amabwiriza ameze nk'ayo muri Maprofarm kugira ngo abantu babyimenyereze so niyo ngingo ya kabiri ngiye kugeraho amahirwe ari muri forex nababwiye ko usaba icyo kintu kimwe rwose muri kino gihe ku bantu banadukurikira hari n'abandi bashobora kuba barabigabanyije vraiment Minerva ntago wayishiramo ni computer yawe wenda ushobora gusaba ibihumbi 150 200 nayo si menshi ubundi ukicara ukabyiga noneho ngiye kubabaza ikibazo kugira ngo mwumve uburyo aya mahirwe ari muri forex ari amahirwe akomeye cyane mwabizi ko iyo umuntu arangije demo ibwiriza rikurikiraho nuko utangiza amadolari 100 kuri iriya account noneho ukuntu turi kubikora nuko ugomba gucuruza mu cyumweru byibuze iminsi 4 kugira ngo mboneye kuri gukora kugira ngo umenye gucuruza ugomba gucuruza nyine fana kumara icyumweru utari gucuruza ngomba kubona kuri gucuruza ikindi cya kabiri bien sûr nuko warinje kuri link kugira ngo njye mbibona kuri gucuruza noneho ahantu bitangira kuryohera abenshi atangira rero account akahita yumva ngo yatangira gukorera amafaranga nicyo gituma bahita bayahomba bayatwika ubu twebwe ni ugutangira rero account amadolari 100 ugatangira amabwiriza uyazi nuhoma amadolari 10 urabuferinze ikizami urabutsinzwe akawudi sawa ariko yishaho uburyo bufunga n'umusirikare n'umusirikare kugira ngo ajye ku Rwanda hari amakosa acamo n'urupfu rurimo kugira ngo umusirikare azasohoke kugira ngo bya bindi yego komeza kugira ngo umusirikare azasohoke bizeye ko uyu muntu nitumutuma hanze tuzatumwizeye 100% azashaka kwirwanaho rero nibi uko mwarimu kubivuga cyangwa uko abikubisobanura nta kujenjeka iyo uzanye kujenjeka egari n'abanyeshuri ko babimenyera babizanamo imikino ejo bundi nibwo nayibonye babizanamo imikino babizanamo blague eka kahise iki gihe kwiteye n'urubyiruko ujye kusira rubeze twatuteye
dufata ibintu nk'aho ari burage to nyine ibintu byoroshye kandi mu by'ukuri ntabwo nta mpamvu yo kwifata oya ejo bundi nabibonye ngira ngo video y'ubushize narabivuzemo ko ndusaba imbabazi kariya kaherere nakoze ariko karankanguye naravuze nta bavandimwe abanyeshuri baje ngo mbigishe ndangaye pe bashaka kuzakora amakosa ariko genza bafite 50% y'amakosa bakoze yego mwana rero genga makuru uruhare rwanye nkarukora neza na kwijana ku buryo uzinanirwa ntazaba ndimo yego ariko nta nubwo nshaka kumanika amaboko ngo sindimo oya numva sinzi nta kintu nakora kugira ngo bigereho nawe nari kuvuga nti ibwiriza nuko niba utangije amadolari 100 niyo konte yawe ntago wemerewe guha amadolari 10 mu gihe kingana iki niba igihe cyari cyo cyose nta nari muze cyari cyo cyose wishyuye muri pe uhombye amadolari 10 none se ko wenda ngiye kubihuza mu video ko njya numvise bavuga ko tugomba kugira risk management ya rimwe kugeza kuri kabiri hari bigeza kuri gatatu urumva uhombye menshi wahomba ubwo ndacyakomeje amabwiriza mu yumve account yawe ufite inako ma platform bakora iyo bagiye kuguha account kugira ngo ukore challenge barakubwira ati ntago wemerewe guhomba 10% ya account yacu iyo yahombye turayikwambura mu gihe kingana iki nta gihe bagishiraho imbere bashyiragaho igihe ariko noneho ku munsi ntago wemerewe guhomba 5% ku munsi nabo iyo uhombye 5% kuri uwo munsi account yituyamburwa numva target baba bafite baba bari kwanga ko mucuruza muri kugamburinga mwanga babanga ko mucuruza umva myandi magambo bashaka kubereka ko uri umucuruzi w'umunyamwuga uri mu professional kubera ko buriya mbibirindi banga abacuruzi bacuruza bagamburinga buriya ntago bunguka kubera icyo batongoka ashobora kunguka uyu munsi akunguka amafaranga menshi ejo nayo yarafite yose yayandi yungutse ashiramo nayo yarafite yose agahita ashiramo nuko nguko batwika ama account kanikopesha akajya mu myenda urumva nuko batwika ama account umucuruzi professional trader kuri capital ye kurushoro rwe abayunguka hejuru ya 10% kugera kuri 30 bari umuhanga cyane umva 10% kuzamura buriya business ikungura 10% kuzamura hejuru bari business dasanzwe fatika ibari business ikomeye niyo mpamvu nabitekerejeho ndavuga ntabavandimwe ibintu ninabikora gutya bashaka kuzakomeza bacuruza donc atazi ngo buriya imbibi zanjye nizihe ni hehe ntaba nkwiye kurengera ngo mbe na ifoko mbibabwira abashiriraho bakabimenyera buriya uri gucuruza byo targetinga ku kwezi capital yawe targetinga hagati ya 10 na 20-30% inyungu niyo mpamvu nakomeje kubabwira inshuro nyinshi ngo amadolari 100 ntabwo yagukiza nushaka ngo agutunge akubesheho uzahora yatwika buri gihe yashiraho yatwika ariko iyo wihaye target ukavuga ngo kubera ko maze kumenya ko amadolari 100 ntabwo ari yo kugira ngo nkire nayo kugira ngo nige ngire ubumenyi nayo kwigiraho nawe giye gutagetinga muri uku kwezi nshobora kwinjiza 20% amadolari 20 yonyene wumve ni make cyane amadolari 20 ku madolari 100 ni nkaho nta kiri gukora ubusa 28 ariko kugira ngo ubigereho ntabwo ari ikintu cyoroshye nayo tuvuga ngo ni bake nayo kugira ngo yagereho kubera ko uyu munsi uracuruza ugahomba ejo ugacuruza ukunguka ejo bundi ugacuruza ugahomba bigenda bivanga kugira ngo ugende uvanga gucuruza gukunguka no guhomba birangira ukwezi kurangiye usanga wungutse muri rusange wungutse ko gucuruza uyu munsi urahomba ukunguka bivangavanze kugira ngo turebe niba wunguka neza tureba nyuma y'ukwezi ese umusaruro abonye ungana gute rero ikosa rikomeye ariko biterwa no kutamenya abenshi mu beginners we yifata nk'umucuruzi arebeye ku musaruro yabonye uyu munsi warebera target mu munsi niba nacuruje uyu munsi nkunguka yumva nyene
meze neza. kuba nyine ndayiba Ejo yahomba akumva agiye down, ejo yunguka akumva ameze neza. Donc uko gucuruza uri kureba umusaruro wa buri munsi siko gucuruza, ntabwo ariko gucuruza. Umusaruro ureba nyuma y'ukwezi, hano kurabyumvaga ureba nyuma y'ukwezi. Ikindi nanone umusaruro ntabwo ureba ku mafaranga wabonye, ureba niba uri gucuruza muri discipline, wagendeye kuri plan yawe. Niyo mpamvu nababwiye ngo ntugacuruze isoko, wegira plan, noneho ucuruze plan yawe. Igihe wacuruje wubahirije plan yawe, ujye wifata nkaho uri umucuruzi, uri professional, wamaze kuba umunyamwuga. Ndi kubyumva. Donc ibintu byo gucuruza ndebye ngo nungutse nahombye, wereba plan yawe. Ese ndi kubahiriza plan? Niba ndi kuyubahiriza, ndi kuba professional. None kiba gisigaye no kureba nyuma y'ukwezi nungutse angahe. Nusanga wungutse 10%, kwezi kwa kabiri kukiyongera ukabona ni 20%, ukabikora ukwezi kumwe, amezi 2, 3, 4 yikurikiranya, ubona 20% ahora agaruka, ahora wunguka, umenye ngo wamaze kuba profitable, wamaze kuba umucuruzi ukora forex trading yunguka. Ntuzarebe ngo ninjiza amafaranga menshi, oya. Ibintu biri kuri YouTube biruzuye, abantu nyene baberekana ibifaranga binjije, none bigatuma bikica benshi mu mutwe, bakibwira ko gucuruza wunguka ari uko winjije ibifaranga byinshi. Ibyo bituma abantu bashaka gucuruza bagamburinga, bakina urusimbi, bigatuma utinda kuba umu professional trader. Niyo mpamvu rule ya mbere, ntago wemerewe guhomba 10% y'igihombo cyawe. Niba ufite amadolari 100, yacuruze wirinda kuzigera ujya mu ugwa mu guhomba, uburyo bisanga wagejeje amadolari 90. Nimbibona nzajya nkubwira, kuko turi muri group imwe, ni group y'abatrader gusa, nta n'undi muntu nzongera kuvangamo, n'abatrader gusa, ku buryo turindigura hagati yacu. Niba nuseka ngo natsinzwe, nawe ejo bizakubaho. Nta guseka, nta wasekona. Niyo mpamvu nta soni nzajya ngira, nzavuga nti wowe watsinzwe, wahombye 90%, wahombye 10%, watsinzwe. Ikizamini agisubiramo uratangira bundi busa. Uzajya uma second sitting niko wasigaye. Nta kwirukana byo birimo, kurabona ko uwo muntu aba yagize discipline, aba yarwana. Umuntu nzirukana ni wa wundi nabwiye, ni wa wundi navuze nti uwe ntabwo ari uguhomba, ahubwo yakinya urusimbi. Niba yarafite amadolari 100 agahomba, nkabona ageze muri 40, uyakirana urusimbi, ntabwo yari gucuruza. Niba ageze kuri 20 yakina urusimbi. Niba kuderanje ikintu numvise hari yuvuga ngo nta gucuruza, umuntu ntabwo ari gukurikira isoko. Hari sinzi terimi ukunda gukoresha, gukurikira isoko. Yego, hariya buriya ngiye ko nabitekereje cyangwa ko mbyumva, ni ukuvuga wenda plan yanjye uyu munsi nka Cesar, nihaye ko wenda niba ndi buhombe rimwe. Yego, 3% buri munsi. Inunguka nkunguka 5. Yego, noneho uko mbitekereza, yo numvise nshaka kugenda kuri jambo icyo ushaka kubushaka kuvuga. Noneho nagira mu isoko nkabona iyi niyo iyo gahunda namukanye umunsi ku itariki 30. Yego, z'ukwezi. Nagira mu isoko nabona ibintu bimeze neza, nkahita numva ngo reka njye kwicuma. Si nk'ibyo ubushaka kuvuga hari buriya. Oya, biratandukanye, uretse ko nabyo utagira plan y'isoko. Nabyo si byiza. Nabyo si byiza, bisaba ngo ujyemo ugire rule. Iri hejuru, hari n'igihe iyo nyungu uri gushaka utayibona, noneho igatuma niyo wari wabonye utayibona. Nutwara wipangiye uwo munsi natwo katubura, ukajya mu negative. Iki kintu nari kivuze muri video ishize, nabivuze ko nushaka kwihuta, nushaka kwibonera rimwe, nutwara office rwose tuzashira. Wowe wiha intego ukavuga uti kuri jewe niba isoko rinkubiye inshuro 2, kandi ari buhombe, ajya nyugo nayo ngayo niviremo. Umuntu ubikora gutyo, ugasanga we aravansa buhoro akavansa kuruta wa wundi uhora ushaka ngo igomba kumpa 5%, bito inkubere inshuro 5, cyangwa utegereje ngo bigire hahandi yabishakaga. Nubwo habamo ama rules, biterwa niyo wafashe wowe nicyo wowe wahisemo, ariko cyo navuga cyo gukurikira isoko, ni hahandi urabona we hari zone wafatiyemo. Uravuga ngo ntabwo umuntu acuruza isoko, ahubwo acuruza plan. Yego,
Yego. aho hantu ntabwo ndahumva neza. Umva plan niyo utaramenya gukora neza. Ntabwo ndumva iyo plan y'ubuvuga iyo ari yo nanjye umva mu magambo cyari mu magambo ntabwo ndajya muri practical ndacyari muri we ntabwo uragera kuri demo. Oya ndacyari inyuma ndi kuri 5. Banzugire ntarifi ntabwo uragera nta kibazo. Yo mpamvu ndashobora kubaza byinshi. Oya nta kibazo ibyo utarageraho byo ntabwo byakuvuna cyane. Ubanza wavanse ugere kuri demo. Plan uzabimenya uburyo ikora. Ntabwo ndayigira niyo mpamvu. Ntabwo urayigeraho. Uyikenera cyane iri gucuruza batangiye gucuruza. So ikintu narigezeho nicyo ngicyo. Narinde kubaha ibishoboka. Sindi kubabwira amadolari 20 ku gishoro cy'ijana. Aya madolari 20 ku gishoro cy'ijana. Mu byumve ni duki ni nkaho utigeze ukora. Target yawe wibuke ko target yawe ntabwo ari amafaranga. Akantu barakibagirwa. Target yawe si amafaranga. Target yawe ni ukumenya. Iyo uri mu mafaranga rero sinzi ubwo gukura ubutabukwa bazira rero discipline. Ubwo butabukwibagiza niyo mpamvu ngomba kubisubiramo inshuro nyinshi. Ubwo butabukwibagiza target icyo uri ubwo iyo mafaranga utagiye ibyo amafaranga buryo ukuri ufite expectation z'uko ugeze ugiye mu gikorwa cyo kubona amafaranga by'ukuri. Icyo shaka agiye ushira ibibazo imbere inzu wishyura inzu imibereho umuntu uri kubyiga reka shaka uburyo abona amafaranga ni uyu muntu uri kubyiga umuntu uri kubyiga shaka ikindi kintu kikwinjiza amafaranga. Hano uri kwiga gusa. Simbabwiye ngo aya madolari 100 ntabwo ari yo kubinjiza amafaranga nayo kuyigiraho. Kandi mu byumve n'abantu bari kuri YouTube amadolari 100 nayo kwigiraho ntabwo ari yo kubyaza umusaruro. Kuko nushaka kuyabyaza umusaruro urayahomba ejo ushire mwandi. Niyo abantu batajya bumva ko bidashoboka bavuga ngo ntibishoboka guta blowing account ngo kudahomba account. Na abantu bari kugamboringa. Birashoboka rwose kutaye blowing. Kandi uko nayo babwiye amahame nshizeho ni bake baza blowing account zabo. Ni bake cyane. Kuko niba uzagera ku madolari 10 wahombye nkutambwiye ni watsinzwe. Ntabwo uzapfa kuyitwika. Now, urumva amadolari 100 nayo kwigiraho. Niyo mpamvu uri kubona ko amadolari 20 ku kwezi wungutse ntacyo wakoze. Kuri jewe ngo kurisha wakoze akazi katoroshye kuko igihe cy'amafaranga kigiye kuza kiri hafi kigiye gutangirira herero. Niba ushobora kubikora amezi 3 amezi 4 5 ucuruza amafaranga agenda kandi ukagenda wunguka 20%. Ngaho mumbwire 20% y'igihumbi cy'idolari nangahe? Si amadolari 200. Ni amadolari 200. Amadolari 200 yahahira urugo cyangwa se yakwishyura inzu. Ntibitangiye kuza. Noneho 20% y'ibihumbi 10 by'idolari nangahe? N'ibihumbi 2. Ni 2 by'idolari. Account bagira ngo mwumve uburyo amafaranga atangiye kuza. Yahereye he? Yahereye ku madolari 100. Kakari gatoya wita ko ari power. Account y'ibihumbi 10 muri funded next igurwa amadolari 60. Cyayishoya wavugaga. Amadolari 60. Cyayishoya wavugaga. Dusubiremo. Ubu ngusabye ngusabye ngo wanyemerera kizamenye kuko wagishobora. Wanyemerera utangiye kuri demo cyangwa se nutangira amadolari 100. Wanyemerera ukihangana uku kwezi ukazageza 120 cyo kizamenye wagishobora. Umva birakunze icyo nshaka nagerageza. Wagerageza. Noneho nkubwiye agufatiraho imbunda. Abwa ngiye kuguha ubumenyi bwose. Ntabwo uzitwaza ngo nta bumenyi ufite. Ahumba ndakurasa. Nyuma y'ukwezi nimbona utamaye 120 nzakurasa. Wewe. Nabikora paka mbikoze. Ntabwo tatwayabona ubu. Mwabonye ko kutagera ku ntego si ikibazo cy'ubushobozi. Ahubwo ni ikibazo cya motivation, impamvu iri gutuma mbikora. Iyo motivation rero yego abantu bibwira nuko igihe cyose tuba dushaka inyungu nyinshi. Dushaka gukira uyu munsi. Nicyo rero gituma mvuga ni icyo cyonyine kimwe. Nicyo rero gituma mvuga ni none. Nta munyeshuri wanjye nzabona ari kwiyahura ngo mureke yiyahure sinzongera kubikora
umuvandimwe rwose byamugizeho ingaruka yahomye amafaranga menshi ndavuga nti biriyo mukarira nkamubwira nti ibyo bintu ntuzabikore nunabikora ntuzongere no kumvugisha ntabwo ari bo mu mafaranga yahombye kuko byabaye ikibazo byarambabaje ku buryo nashatse kumufasha nanjye nsanga ngiye guteza ibindi bibazo ariko anabyumve niba ari kubikurikira byarambabaje ku buryo nta wundi munyeshuri bizabaho nzabakanira uwo bizarakaza agende ushaka kwiga akabimenya kandi nta kundi ukanye ntabwo bibangamye ahubwo ni inyungu zanyu ruru ya mbere ntabwo wemerewe guhomba amadolari 100 kwita amadolari 10 kuri akaunti yawe 100 no ku munsi ucuruza ku munsi ntiwemerewe guhomba amadolari 5 igihe byakubayeho watsinzwe ndakuvuga imbere y'abanyeshuri bose bane uyu muntu yatsinzwe ikizami agiye gusubiramo none ubikora ukwezi ubikora utayitangirira kuri demo biriya niba demo account njye numva muvuga kuri demo batatangirira aho ngaho bakazagezera noneho muri iyo cash kuri demo nakomeje kugira impungenge mvuga nti nanone buriya hari ukuntu umuntu yigira mu makosa kubuza umuntu gukora amakosa completement kandi azi uko ntacyo ari hubwo bamuganira ashobora kutabifata ndavuga nti reka bareke mureke umuntu agira igihe cyo gukora amakosa bya bindi mpora mubuza abibone live ko bya bindi natabari amagambo gusa abikora birengeho bipfe abibone kuko nawe afite ikizame cyuko azaza kuri iriya account anyeretse ko yungutse nashaka kuyimaramo amezi 2-3 nakazi ke biramureba akora amakosa agereye avuga ati ibyo coach yavuga byari byo reka nsubire ku murongo noneho ariko kuri iriya account nta mafaranga afatika sindi bukwemerera kuyatwika sindi nabukwemerera na gato ko witoza umuco mubi wo kugamburinga sinkomeje kubereka ya tageti urambaza byinshi ntaribi bari abavandimwe se b'i Burundi ubwo mperuka ku rubuga ko nabonye bashaka ko nabo bashaka kwihuta cyane ko niyo batinze kumukosora ko mbona ari abashaka gupushinga ngo banza ujye baganiriza nabo kakansoninga wenda nkatwe kubera ko tugira gake tukaza tukabona ko bigize tukaganira nka bari abasaza baba bataha ibintu byabo bakaza ibyo twaramo tuvugana n'umuhungu umwe avugana ariko urabona ko hano bari ikipe turi nari kumwe yabonye abantu bose barimo barengeje 30 nta kuntu kandi abana bato baragize inuzo kubera iki bumva ko bo bazabyigira kuri online hariya mentorship ni ngombwa nibyo twavugaga by'ikiganga n'iki n'ibyaguntu bwa agronomy ibintu byose ugomba kugenda ukapra ukabona rero bari abavandimwe nabo numva uzajya ubaganiriza cyane cyangwa ukabakora counseling nkurikije nyireba kuri nuzo muri group ubonaga basaba gukosora uwavu ukabona ndi nk'awa murumba dufite gushaka ngo kubona amafaranga kandi ibintu cyo nabonye ni ukugenda buhoro uzafata buriya bumenyi niba waravuze ngo ikosi igomba kumara amezi 6-7 ibyo umubyeyi avugaga ati ahubwo tubona twebwe yacara nashizemo genda natangiye rero mu kwa gatandatu gutyo gutangira urumva agiye kumara nk'amezi 3 uretse ko wenda navuga ko nakoze ibyumweru nka 3 gusa kuko nanjye bikiri mu bigambo narirukaga ariko bigeze kuri ntuza bigeze kuri kariya ka analize genda buhoro wagize neza kugenda buhoro rero nabo tujya tubaganiriza tuzakwicira izine cyane iki ibi bintu kuzagira inuza rega hari umugabo urabona ntuza uriya uyu bita Rekeraho Emmanuel najyaga mwumva ibiganiro Rekeraho Emmanuel bari twarakoranye mu ntuza twarakoranye muri gendarme ahita basaba gusezera mu yahise asezera mu bantu ba mbere 8 urumva abacengezi basa nkaho bamaze gucogura batayitegeye tujya turi kuse mwebwe ko mufite skills gato mufite wenda na diplome naje nkabereka icyo gukora tukaba tuturi umugabo n'umusazi bakaduhemba 12 ariko Rekeraho yashize inganda mu hose n'umukire cyane ashobora kuba ari mu bantu 5,000 bakize muri Rwanda cyangwa 2,000 buri ibintu bigizemo discipline ukabyemeza wera avuze ati ngewe nta kintu yahanze gukora amafaranga kandi zayabonye kandi gukora yabonye urahuraga kujya bitewe uri mu biki turacyari muri bintu by'akazi ajya duhura kandi uracyari mu bintu by'akazi avuga ni mubare buri wese agira inuza ariko ibintu birasaba discipline natwe rero ukuntu dushyira kuri discipline dushyira kuri discipline kandi umutima ubifitemo rwose mbona bizagira abantu benshi akamaro ahantu nari ngeze nandi kubereka $20 twavuye ku ijana urabona ko ari ubusa ntubona ko ari ubusa gahunda na amezi
umunani, atandatu gutyo, atatu ubuvuye kuri demo. Noneho ngusabye ngo ihangane ayo madolari 100 yacuruze amezi 3, ubanze wipime urebe niba ushobora kuyacuruza amezi 3 utaragwa muri cya gihombo cy'amadolari 10, urebe niba uri buyazamure. Muri Popfarm bagusaba ngo kugira ngo passing challenge biragusaba ko wunguka 10%, nuko bakubuza kuhomba 10% y'igishoro cyabo. Yego. Hari n'abo bagusaba kudahomba 8%, hari n'iyo usaba 6%. Urabyumva? So bavuga ati kugira ngo dufate ko wapasinze bagusaba ko wunguka 10%, iyo ni phase ya mbere. Noneho phase ya kabiri wunguka 8%. Ubwo akantu tuhita tuyiguha uyikoresha. Nubwo uyikoresha ari yawe nanone ntabwo wemerewe guhomba 10%. Nagusabye nti ihangane banza ugire ubumenyi aya madolari 100 yipimireho, jya ushakamo inyungu ya 10, 20% ku kwezi, aba ariyo jya ushakamo. Wacuruza ushaka iyo ngiyo, ntushaka ibintu byinshi ngo uyavanemo amadolari 500. Ibyo ntibibaho, ngo n'urusimbi ushobora kuyabona no mu munsi umwe, ariko ejo uyatwika yose. Ntabwo uri gucuruza, uri gukinira urusimbi. Kandi twebwe tubigisha gucuruza, ntabwo tubigisha urusimbi. Nabonye ko amadolari 20 ntacyo avuze, ariko iyo kibaye igihumbi, amadolari 200 mu Rwanda aricyo avuze, ntabwo ari makeya. Kimaze kuba igihumbi, noneho hibaze ibihumbi 10. Navuga ko muri Funded Next na amadolari 60 kugira ngo baguhe account passing challenge uyigura 60, iyo utsinze barayiguhereza na 60 yawe bakayigusubiza. Iyo utsinzwe nibwo buyabuze, ariko iyo watsinze barayagusubiza. Si ibihumbi 10, hagati ya 10% na 20%. Ubwo 10% ni igihumbi cy'idolari. Mu Rwanda ntabwo ari amafaranga make. Si byo? Igihumbi cy'idolari? Igihumbi cy'idolari ntabwo ari make. Popfarm bahita batwara 40%, wowe gatwara 60%. Bivuze ngo 600 yose aba ari ayawe. Kandi nabo kugenda umaramo igihe bakugeza n'igihe utwara 90%. Donc amadolari 900 akaba yawe, babatwara 100. Si ibihumbi 10. Donc bivuze ngo ugize ubumenyi ushobora no kwinjiza na 3 ukwezi birashoboka. Amenshi batanga nangahe ubwo? Naho yari 100. Ubwo reka noneho nkomeze kugira ngo mwumve kuri kwabyo. Ibihumbi hari za 25, hari 50, hari ibihumbi 100 uyigura hafi amadolari 600. Gende ukora iyo challenge igihe iyo ngiyi ibihumbi 100 uyigura amadolari 600. Ya 600 na 100 iyo ni muri FTM hari ukuntu iyo ihenda ugereranyije na Funded Next. Noneho wumve 10%, 10 ku bihumbi 100 by'idolari nangahe? Ibihumbi 10 uko yavuga ibihumbi by'idolari. Wumiwe 20% ni ibihumbi 20. Niba ushobora gucuruza amadolari 100 ukayabyaza 20, izo skills wakoresheje ubikora ku madolari 100 no ku bihumbi 100 n'ibya bindi tuzaba turi kumwe. Nzajya nkubwira ntibigenze gutya, ntutitire ngo ni menshi, we bigenze gutya gusa uragerayo ntugire ikibazo. Urero ni ukwiga. Yego ni ukwiga pe. Ni ukwiga. Ese coach akabazo. Hari ibintu mwavuze bya mwari mwatangiye bya sinyare. Yego. Ko nabonaga abantu bise nkaho biriho motiva cyane mwabihagarikiye. Barabiretse kubera ko byo giti cyane nagize imbogamizi, ntabwo ari ibintu ntabwo byanyoroheye kubikora kubera iki. Bisaba umurimo mwinshi. Pas seulement umurimo, ahubwo psychologiquement. Marangamutima kwica abantu. Jewe ubwanjye donc jewe niba mfite nshobora gufata trade 3 zigahomba zose bigashoboka, ariko je si ikibazo kuko je ntago mbara umusaruro wanjye uyu munsi, ndeba nyuma y'ukwezi. Kuko nshobora kuhomba zose nkuko ejo nazunguka zose, kandi mpomba yo nateganyije, kandi iyo nungutse izo nahombye uyu munsi iyo nungutse zitaziyavanamo nkuko n'ubundi. Ariko iyo ndi gucuzana n'umuntu nzi ko ibi bintu we ntabwo abasha kubiprocessing nko ndi processing, ni mu signal agahomba we mu mutima ari busenyuke. Noneho
bye byananira kwakira ko uwo muntu atari kubyakira kandi bino bintu nanjye bikagira aza kwijujutira nanjye bikatabinyafekta nabwo nanjye kabihagarike. Ikindi nuko nasanze nanone bishobora gutuma bishobora kudindiza abanyeshuri kwiga bagahita bavuga ati turi kubona signal reka tugende buhoro, nahise mbihagarika. Ubwo nshaka ngo abanyeshuri bose babe motive. Niba bitari ngombwa ko umuntu agufatiraho imbunda kubwira ngo bino bintu ndashaka kubimenya mu mezi 3 ukaba upasinze challenge, si ngombwa rwose. Ariko buriya hari ikintu gituma umuntu afata umwanzuro, kandi abanyarwanda ngira ngo abenshi, u Rwanda ruri mu gihugu abaturage bacyo babayeho neza kubera iki? Buriya uko abantu basa urabibona, bajye mugereranya n'ibindi bihugu hano ku ruhande, mujye mugereranya. Ntabwo ndi mu bantu bavuga ngo wambaye kirezi ntabwo ntamenya ko cyera, genda bizi ko cyera. Ariko nanone ishyushye cyane, ubuzima buri tafu, buri ku gihugu kigenda gitera imbere, kigenda gihenda. Rero iyo utajyanye n'iterambere ry'igihugu ushobora gusigara, kandi iyo usigaye stress irakwica, ubukene bukazakumerera nabi. So nkavuga nti ndabizi ko abanyarwanda benshi umubare munini ni abantu bari gustrugglinga n'ubuzima, nuko dufite impamvu, dufite motivation yo kugira ngo tugere ku ntego zacu. Ese ni ngombwa ko umwana azambara ubusa cyangwa ubura minervare cyangwa bakwirukane cyangwa bagire gute? Ni ngombwa ko bizakugeraho kugira ngo ufate umwanzuro wo kuvuga ati bino bintu rero bya no kuryama bivuyemo. Hari umuntu wambwiye ngo jewe ndakora ngiza saa 3 ngo nibo mugera mu rugo, abaza uryama saa ngapi? Iyo ntinze ni saa 4 cyangwa saa 5, ubyuka saa ngapi? Saa 12. None wamuvana moto kuri nosi cyangwa wagezeyo ukavuga ko nta mwanya ufite, ngo nta mwanya ufite, uryama amasaha ageze muri 7, nta mwanya ufite. Ubu uvuze ngo ufata ukwezi, niba nta burwayi ufite butuma utajyamo amasaha make, ni uri muzima, uryanya amasaha 6 ku munsi, ukwezi kose wapfa. Nubwo waryama ntacyo waba, ndakurahiye ntacyo waba. Wowe ushobora kuryama amasaha 4 burya uruhutse bigukundiye. Amasaha 4 uyaryamye ukwezi kumwe, kajya amasaha 4. Ubwo ndi kuvuga ku bantu bafite impamvu nyinshi, ibibazo byinshi, akazi n'ibiki. Amasaha 4 ukavuga ati bino bintu ngiye kubiha amasaha 2 buri munsi, ku buryo ngomba kuba mbimenye mu kwezi kumwe. Iyo demo account ntago nzayirenza ukwezi, y'amezi 2 n'amezi 3 si ibyanjye, abandi bazabigire. Narababwiye igihe nabimenye igihe gito, ariko impamvu igihe gito mu kwezi kumwe, impamvu y'igihe gito nari ifite impamvu ikomeye, ku buryo kumbwira ngo ndaryama ndyambikise biri buvanemo umugati w'abana kuryama kwanjye. Noneho mbonye opportunity y'ahantu ushobora kubona amafaranga, ndavuga nti ibi ntibishoboka. Sinumva umuntu ushobora kubona ino opportunity. Imibare dukoze murayibonye, yego. Jewe nta yindi speciality, siko ndi gitangaza ku buryo njye nabigeraho we ntubigereho. Ntacyo nkurusha, nta na kimwe gihari. Buri ushobora kubona nabindusha, ariko urebye nawe usanga nkurusha gukora. Byashoboka. Ushobora kurusha gukora, ushobora kukurusha kuvunika, birashoboka. Donc umwete nsira mu bintu simbizi, ntago nzi buri wese hano. Ushobora kuba undusha impano, ariko nkurusha gukora, nkakurusha kugera ku ntego zanjye cyane, nkakurusha kugera kuri byinshi. Wewe ko ufite consistency. Rero reka dusoze iganiro cyabaye kirekire, noneho mbafasha kutubaza muba mufite, ariko igituma mbasura no kugira ngo mbereke ko umuntu ugendera bya modoka mubona berekana kuri za YouTube, bafite izi modoka n'ibiki, ntabirenze. Barakoze, bashizemo umwete, barakoze pe. Ku muntu uvuga uti enough is enough, birahagije, ubuzima buri tafu, ubuzima bwo gukora nizengurukaho, birahagije. Igiye gukora bino bintu bishiramo umwete wose 100%, ubundi ndirebera umusaruro. Ntakizakubuza kugira account y'ibihumbi 100. Uzaba umukire mwiza, uriya Goodrich uzaba Goodrich uriya.
kuko urabona hari abakire dufite ariko agashaka kugenda muri icyo kimodoka kigendamo wenyine ntabwo yafata asezari cyangwa afata umubyeyi nk'uyu ngo mwigishe uyu mwanya wawufata reba nk'uko waje n'ahangaha ukavuga uti muri n'aba banyeshuri banjye ntabwo ari inuza ntabwo ari uko urabuze ibindi wajyamo cyangwa ngo nawe wiruhuke ariko Imana izabiguhembera ahubwo nyine nashaka kwibariza utubazo dutatu yego wenda nawe ntugacike intege hari igihe ushobora kubona wenda tugenda gahoro cyangwa se ukagira gutuvamo ukabona badizatinze ukibaza impamvu yego ari nk'umwana umwe w'umunyeshuri twaganira arambwira ati buriya ngo agiye kwiga muri kaminuza kuva muri kaminuza biba bimugoye noneho agakubitaho n'intuza wenda nawe mayinite n'iki noneho nanjye nkihawe wenda nk'urugero yego nkorera kwa muganga yego nubwo mba muri mituweli ariko kubera ko kwivura abakozi bari bakeya hari n'igihe mba nyivuze ntigiye kwiryamira ajya kuryama ati umubyeyi yarabyaye ngwino dufashe birakomeye ubwo umwanya ukabura burya umwanya urabura pe ariko hakaba none n'abandi bantu bafite time management wahamugana niba ushaka kuryama amasaha 8 cyangwa 9 muri iki gihe twerekejemo ushobora kuryama 3 wagira gute ariko icyo nyine nakwisabira ntugacike intege abo bantu wenda si numvise barize ibintu bya IT buriya mushiki wanjye nawe yize ibintu bya IT ariko ajya kwiga ibintu bya IT kubera ko arize scientifique akaniga muri prive biduhenze bidutwara amafaranga numvise namurakare mvuga ngo najye muri medicine cyangwa mu kindi kintu kizagira ariko ubu ngo amafaranga akora yumva ngo ndimo ndakorera amafaranga 150 cyangwa 200 ntabyo tuwaje nkaguha akazi ukajya ujyana abana ku ishuri ari uvuga nka bwasimuntu bagize babujya ntacyo byihorere nzaza mbajyana igihe wenda nzaba mfite konje cyangwa se igihe leta izaba yampagaritse icyo nashaka kukwereka buriye mu barimu yigize amahirwe ukabona 75% bari kubikora neza n'igihugu nahazamo ibigarasha n'iki ubona 75% arimo bagenda neza bari success kabisa bari success rero rwose abantu ntekereza ko nabonye ari abantu bakora abantu benshi turi kumwe bose bazi icyabaza ahubwo hari igihe wenda bahura n'utwo tuntu twanuza noneho kubera ko utigeze umenyera pedagogy na andragogy ugatekereza ko abantu batareba ubuzima buri hanze abantu bose bamaze kubona ubuzima buri hanze ndibuka mu kirenge kajya gabwira abantu uti nambara inkweto nta muntu nashaka yambara inkweto icitse ariko yitwa inkweto n'ubuzima rero turimo twerekezamo ese fanta muri 1985 buri cyose twayaguraga amafaranga 20 vefra igiceri cya 20 muri hoteli ziko ngo zikomeye wenda ari nka senkari na rumwana sinazijyagamo none reba mu myaka 30 fanta imiragura ngaho igihumbi none rero abantu bagiye tumaze kugira abantu benshi bize imirimo ni mikeya n'ubuhinzi nibyo turya njya nibaza ahubwo njya mu giturage nkabona imvura yatinze kugwa mavugana abantu none inzara twishe pe ariko rwose ntugacike intege ntabwo abantu bose bashobora kumvira rimwe cyangwa ngo bagire na ariko ntekereza umuntu wemeye kubuza buryo abagize intuzi njye nabaye muri bya bintu byana kubwiraga byo kwa Dr Francis ibintu bya Godrich watangiye anabyira inuza nka saa akatugaburira akaduha n'amasirabisi tukagira gute ariko nk'abantu basigayemo bashobora no kubategize muri 50 ariko twatazanye turi nka 300 kavuga ati kandi noneho we arakubwira ati product ngizi rangura nibi ariko irangura 30 hariya akubwira ati ngenda guhera 22 ushakemo 8 ariko abantu benshi bakagira gutya bakareba akabanga kabingiye bana ngo nta kintu kirimo abantu turashaka ibintu byirukanga ntabwo dushaka kuvunika niho rero rwose uzihanganira abantu nanjye ndimo buriya umuntu bariye bavuga ngo barasikaminga n'iki unyeretse amafaranga hariya uhita ubyumva nawe urumva ariko nyine boro tugomba kugira discipline discipline kariya kantu aho utsindagira ka discipline reka nayo oya byo ni ngombwa je inshingano ufite ntabwo ari uko mba nacitse intege ahubwo nuko nzi ko mu nshingano mfite ngomba guhora mbisubiramo ku buryo bimenyerwa ujya mubona murebe n'uburyo guverinoma yacu yishatse
guteza ikintu, kuzana ikintu, niba ari isuku bahora babisubiramo, niba ari gahunda yose bagize bayisubiramo. Iyo umuntu akomeza kumva ibintu kenshi, ari ukuntu bigenda biza nawe akagenda ahindura. So ntabwo ari uko nacika intege. Kwiburusa ubona hano abanyarwanda buriya bamaze kujya bamenya kwiburusa. Hari umuntu udukangura se kwiburusa, ariko uzumva iyo utiborosheje wumva urukira abandi, kandi nta muntu wakubonye kavuterekana mvugire kure wenda ntabwo nk'uko imusohokana. Yego. So reka dusoze noneho bakosore twa tuntu umuntu ushaka bakosorera, niba nta kindi muri burenzeho, niba ntawe tumingana ijambo. Icyo nanjye tudusoza, icyo nashimira, biragoye cyane muri iki gihe kugira ngo umuntu akubonere umwanya afata ibyo abishyire ku ruhande kugira ngo akubonere umwanya umwicara. Urugero cyane muri mu mafamiye, ajya no mu mafamiye mugira bityo duhuri bikananirana, sibyo? Akaba adahari, ukabishaho uwo munsi bikaba, sibyo? Kubera isi y'iki gihe ukuntu iteye, rero turagushimiye. Urakoze cyane nanjye. Kuko twatanye turi kuvuga yuko twabifataga nka scam. Ibyantangaje akantu nibagiwe. Bifataga nkaho byantangaje ukuntu ari ibintu nyine n'abandi nyine bazaza kubabwira ko nzabasura nyine kuva ko ari ibintu bashaka icyizere yuko bizaba, nabivuze ntibansetse, ntabwo twabikuraga. Ariko iyo umuntu afashe umwanya we akava i Kigali akaza inaha akaduha umwanya, kandi amadushamo imbuto kugira ngo tuzere. Rero birababaza gutera imbuto ukabona ya mbuto yarumbye kandi ntabwo utageze, birababaza cyane. Rero kubw'izo mpamvu, haba muri twebwe abanyeshuri, aho tutashakamo imbaraga tugomba gushaka imbaraga kugira ngo ya mbuto yere, kandi ya mbuto uzagira umusaruro bigaragara. N'ubwo ndagushimiye cyane, ndabashimiye kabisa. Bakuzagaruka wenda atari vuba, simbizi ushobora impamvu ituma ngaruka, ariko bizanshimisha ngarutse sanze mbona munyereka ati coach noneho wakwicara ahantu akugera ku bumbezi. Nanjye mu misozi nshaka kwegera hano bavandimwe, hano nkaza nkegera umujyi. Icyumweru uzageze mu mujyi hano murebe kabisa, mumenyane. Ntabwo twamenyana, twashyira umubyeyi twamenyaniye, twakutaniye hariya rimwe kuri Baoba, duhita duhana aderesi. Nuko wenda tutabona, ariko turi kuri telefone, tuba turi kumwe. Niwe warambye ati coach araza, navuga rero kuva yageze hano nanjye reka ngire narindi mu bukwe, ariko mu kanya bagiye kuza hano kwa padiri, ubwo ndagira intumwa urikije ibuye rimwe inyoni ebyiri. Urumva rero ko ntabwo natwe rwose twicaye ubusa cyangwa tutagira intuza, turashaka ko ibintu tubyitwinjira. Hari n'umuntu ushaka kuzakuzana, ariko nawe mbona asa nk'ugoranye. Ni umuhungu dukorana, ariko nawe kwivanaho agafaranga ntababyumva, ndimo ndamwigisha, ariko oya nawe urumva agize amahirwe akaza tukaba babiri. Ikibazo buriya iyo umuntu adafite motivation, buriya ntabwo ashaka umuntu udafite motivation. Udafite motivation arishyura ariko ntiyige. Nawe ni umu.com kubera ko yize mu Cyongereza, hari za site zibirirwa bareba aho bambwira ngo ntabwo bizi mani. Yaravugaga abasite asigaye aza agakwemeza ko ari dushoraya uratoboranye, kandi mu by'ukuri biragoye ku isi yuko ubona amafaranga nawe utashoye imbaraga zawe, utashoye ubwenge bwawe. Ukagira site nako sinzi niba mujya mubona umwanya wo kukareba ko gatanga ubuhamya bwiza pe. Avuga ko kiga kuri kaminuza byamufashe imyaka niba ari 4 kugira abimenye, ariko rwose aravuga ati byamfashe umwanya munini. Amafaranga nari mfite, amafaranga y'umunyeshuri, ariko yatangizanye amadolari 199. Hanyuma kuri nuzi imwe, kuri kosi imwe individuel yari 390.
sinibuka ariko ibiganiro bye nkunda kubyumva. Site zose nanjye rwose ngerageza kuzumva. Ariko icyo wowe nagukundiye hazanamo ubwabo Kristo kandi na discipline ni nk'ubuntu wa mugani uwo muntu wavuze mbabure ko nkoresha iryo jambo. 100 se uretse ko wenda njye narwaye mu nda 100 tujya mu kabari. Sibyo twicaye nka burya turi mu inzoga. Ntabwo twahaga dutumije 100. Kabari mu ndamura ukavanamo ubumenyi nk'ubu. Ibyo bazatuma unasaza Forex uzayikora kugeza igihe uzaba utagifite ubwenge kuko mwabonye Celeste afite morale buriya ntabwo mwamuzi abigeze Celeste mbese Celeste iyo umusuye bafite morale gutera igipinda akabasetsa mu komero hano n'umusaza wo mu Bugesera nawe nabonye ufite courage yambye agatari ko wowe bikunaniza gute ufite telefone nari mfite ntabwo ari nziza cyane muyikoreshereza telefone kandi ukabona arabikora kandi arakuze kuntu reka dusoze noneho kugira ngo niba nta kindi twasoza ubwo naho tuzongera duhure ikindi gihe mwige muzamuke mugere kuri iyi akawunti demo uzayiveho wicuruze neza uyiveho vuba nawe uzamukere kuri demo uyu namubonye we nzajya nza turarane hano aho bajya ncumbikira natinyiye umubyeyi kugira ngo batazagira uyu we ndabona kabisa iyo community y'Umusanze baziranye n'abantu bafashanya bareka twese tugomba gufashanya bisa byoroha gutera imbaraga nta mwana urimo kandi bisa afite abasore b'abantu bakuru ntabwo nzongera kumutinya buriya nzajya mpagera isura rivugane n'abo bahungu ubufatanye birafasha noneho kabisa intego wihigihe buriya birafasha kugira gufashanya bituma mwavansa vuba reka dusoreze hano ubwo twataka ibibazo